ati ndi Uwiteka Imana yawe, ndakumva ati kandi ndi umurengezi. Haleluya. Tobresile dambenema, Haleluya. ndi Imana irinda, Haleluya. ati kandi nyuranye ibihe. Haleluya. Dobresile domena, Haleluya. ntakinanira, Haleluya. ati kandi ndi byose. Haleluya. Rovete de kiandomene manda, Haleluya. ati ndavugana nawe ngo ndakumva adobene manda sebo, Haleluya. ati ibihe biruhije nibigoye, Haleluya. ati ngoye kubigenda hejuru. Haleluya. Kandi mwana wanje ndakumva atobrisande kudaraba, ndakumva nubwo umucamo bishaririye, ndi Uwiteka uri kumwe nawe, haguze korwa n'isoni. Adobesande la haido menanga. Uwiteka ati ndagufumbatije, ati kizakunda kizakoreka kuko ndi Uwiteka. Ati mwana wanje, ati genda umvugire kuko ndi Uwiteka. Ati hari indirimbo nshya nsize mu kanwa kawe, saya mandogoroya otutaya boska, timvugane nawe. Ati ndi Uwiteka Imana ugukweho agasuzuguro, saya mandogoroya. Ati mvugane nawe, ati ndi Uwiteka Imana ukwaguye, saya mandogoroya. Ati mwana wanje, ati ndi Uwiteka, ati ndagutambagije, saya mandogoroya. Ati mwana wanje, ati ndi Uwiteka uvuganye nawe, atahazamuka nzagendana nawe. Ti mwana wanje, ahamanuka nzagendana nawe, saya mandogoroya otutayaboseka. Ati mwana wanje, ati hari ibyo wari waraburiye inzira, saya mandogoroya. Ati ndi Uwiteka, ati nguciriye inzira uyu. Ntabwo ujya Mana, ntabwo ujya ubeshya, iyo usezeranye urasohoza. Ntabwo ujya ubeshya, ntabwo ujya ubeshya Mana, narabibonye, iyo usezeranye urasohoza. Ntabwo ujya ubeshya. Yes, ni ibyishimo byinshi cyane kuri Concorde TV show. Ndabasuje abakunzi banje aho muherereye hose, kandi shimira abantu bakanze subscribe mukanshigikira. Nkaba ndi kugira umuryango mugari, abantu ibihumbi birenga 7, muri abantu benshi rwose, muri abo agaciro kenshi cyane. Ndabasuhuje abari mu majyepfo, mu majyaruguru, iburengerazuba n'iburasirazuba, abari hanze y'u Rwanda, abari mu mujyi wa Kigali sinabirengagiza, abari mu bihugu byose bitandukanye mwumva ikinyarwanda. Ni ukuri shalom shalom. Nk'ibisanzwe nitwa Tumimana Concorde. Icyo nabasezeranije rwose pe ni ukutabicisha irungu, ahubwo ngomba kujya nshaka abakozi b'Imana batandukanye, tukaza tukiganirira ku mbaraga z'Imana, tukibutsa abantu uko dufite Imana ivuga, dufite Imana isezeranya kandi igasohoza, dufite Imana itagihinduka. Haleluya. Uko yabanye na Mose yambutse Abisirayeli inyanja itukura, niko abana na Concorde, ndetse akabana nande na Rungano kujwi ry'amahoro. Yego. Na RMI Voice of the World News. Yego. Ayo ni amacano ye, ariko amazina avuze rimwe. Rungano Innocent Mutuyimana. Yego. Nande na Sibomana Aimable. Yego, Sibomana Aimable na Mutuyimana Rungano Innocent nibo tugiye kubana muri iki kiganiro. Wakwibaza uti se ko bambaye ibintu bisa babisezeranye? Oya, nta nubwo baziranye, ni njye ubahuje. Bakunzi ba Concorde TV show, mugiye kumwana niba ndi umuhuza mwiza, njye uhuje aba bantu. Yego, reka Innocent ufite mikoro abanze adusengere uganga Imana tuyobore muri iki kiganiro. Reka dusenga Imana. Yego. Mana, mu izina rya Yesu Kristo, uri ibyiringiro byacu ntukoze isoni. Talasilebo ni haile saileba chandele mnahanda, Oria shalebini hailu siam nahai. Il entre le hu la said nahai d'autre de kandomini nahanda ba. Ore shaide manda silebo onimai. Le eta doku talabi inimna siam nahai domi anda. Amen. Amen. Yego, mbahaye ikaze. Urakoze cyane. Ese Innocent, vuga ukunda guha Sibomana mikoro. Konje mfite ukuntu ndajya mbaza. Yego. Yimumpera yifashe, urese arajya arifashe. Yego. Innocent, nani Siboma Krame Aimable. Krame. Wumvise uko Innocent asenze? Nukuri.
urabyumvise ndabyumvise asenze ngo iki ko njye ntabyumvise Nanjye njye ndi umunyamubiri nanjye ntabyumvise neza ngaho mubaze muri kumwe senze ngiki uru ni ururimi rwo mu ijuru. Ururimi rwo mu ijuru rero nta meaning rugira ku isi. yego Umunyamwuka ararwumva akanarumenya. Burana Sibomana mu kanya araba ariyo cyane. yego Araza kumenya ibone ndimo ndavuga. biva ngo mu kanya na Sibomana nawe navugurwe nawe nturarwumva. Yego. Oya ndarwumva. Ndarwumva kuko turaziranye mu mwuka. Niyo mpamvu byanga bikunda aranzi nanjye twamaze kumenyana. Yego. Abana barahuye Maria na Elizabeth na Elizabeth abana barahuye Yesu ndetse n'uwe uta Yohana bose bo batwite mu nda ngo bahuye bahita bamenyana. Imana ishimwe cyane. amen Haleluya. amen Talasile bala haile shandele nahai. Imana ishimwe. ihimbaze cyane. yego ko yifate ndajya mvuga nti uyu nayifate cyase ndayigumane. Yego. Imana ishimwe. kandi wumva biryoshye mwese muri kuvuga uyishyire hagati urumva niba uri kuvuga wenyine uyifate ubundi Imana ibane natwe. Iri kumwe natwe. ariko ndishimye Ko nanjye niko ngiye byandenze aho buriye byandenze. ino sareka nkubaze gatoya aka kanya ukabonye ute sobanurira abadukurikiye ukuntu wicaranye n'uwo muvandimwe. Uyu mwanya rero ni umwanya mwiza w'ibyishimo n'umunezero. Kubera iki? Abana b'Imana bahuye. Kandi abana b'Imana bahuye bahuje ubwiza bafite ubwiza bw'Imana. Reka nkubwire. Hari imisozi, hari ibintu bigomba kuridagurika. Kubera iki? Arafata iburyo, fata ibumoso. Higika Satani. aracuwambaye aracuwambaye hazaca uwambaye akijijwe kandi aberewe. haleluya amen nose inosa Aracuwambaye nyine uri kuvuga wegereye uyu munsi aragabana. yego aragabana uyu munsi udukurikiye uyu munsi aragabana. haleluya yego mbwira abantu ukuntu wisanze aha ntabwo kubisobanura neza. wari wabipanze ko urahura n'umuvandimwe ese undi muraziranye ngiye naho mvuye kure. yego kuko Imana nunzanye hano ngiye mvuye kure simpubeshye mvuye kure. Nabyutse saa 10 nkuko Imana arambyutsa ngo byuka saa 10 byuka saa 10 ntegura ibyo ntegura mfata urugendo ndagenda. yego ngiye ngeri yongera ndashima Imana yabanye nanjye ndagarutse nkuko arambwira ngo nari naniwe pe nkuko arambwira ngo zamuka ugende hanyuma ukora ikiganiro abantu bane nshaka guhembura. Urahasanga umukozi wanjye igikoresho cyanjye Telesaya domene manda raba Telesia dokele manda ila sile na hai lo plele atrede kia dome ena la sile bonedra. Ndishimye cyane ndanezerewe. Imana igitanga amakuru katangira ku gihe. Njewe Aimable namubonye ndimo kuzamuka. Nari ndimo mureba namurebye ndimo kuzamuka ndavuga ngo byanga bikone ngomba gufata moto nkamugeraho vuba atari yagenda. Nje namubonye ndimo kuzamuka ndimo kubirinduka ndi kure cyane hafi za Kigali ndi kuzamuka. uko nje nkurikije ukuntu nakwandikiye mu gitondo cyo kuganira Inosa ko nshaka dukorana ikiganiro. Yego urangije umbya ko wagiye Igicumbi. Yego sinibanga sibyo we wagiye Igicumbi ugira ibanga nawe. ni kure ni ukubya abantu ko ari kure hano turi Musanze wagiye Igicumbi numvaga pe kutagomba kuboneka. niyambaza uyu muvandimwe twikorera ikiganiro mu gihe twijeje hagati mbona urampamagaye nguraje usanga turi kuganira twakwisekera nawe ugaseka. Yego ngiye naje mwuko Imana iri kumbwira ngo genda kandi nugerayo ndakubwira ibyo urivuge. Kenshi iyo umuntu agiye ahantu akavana ibyo aravuga mu rugo hari igihe agenda ari gushamo na experience. Ariko icyo nkundira Imana rero yambwiye ngo genda niwagerayo ndakubwira ibyo uravuga ngezeyo. Ibyo ndi kuvugira aha ngaha rero ibyo mwuka ari kumbwiriramo hano. Amen. Yego amena. Nibwo mubonye himbona nkubone n'ubwa mbere mubonye nubwa mbere twicaranye tuganiye gutya. Nubundi ikindi gihe nigeze kumubona kuri Concorde TV show. Narahamubonye ariko ntago ndamunano kumubona gutya physically ntago ndakamubona. Ariko fata isaha yariye tela sileba toneleba silema ile sileba bone mangala shandala manhai pere mantodo mansiaba Eri si tele manda la hain ni hain bo shaibe pere saide manda le dra
Taraboku talasilebo. Mene mandala ngala shandele mongoa. Preda. To preda sileba. Ati Uwiteka Imana yawe. Ndakumva Ati kandi ndi umurengezi. Hallelujah. To bresile dambenema. Hallelujah. Ndi Imana irinda. Hallelujah. Ati kandi nyuranye ibihe. Hallelujah. To bresile domena. Hallelujah. Ntakinanira. Hallelujah. Ati kandi ndi byose. Hallelujah. Rovete de kiandomene manda. Hallelujah. Ati ndavugana nawe ngo Ndakumva. adobene manda siabo. Hallelujah. Ati ibihe biruhije nibigoye. Hallelujah. Ati ngoye kubigenda hejuru. Hallelujah. Kandi mwana wanje Ndakumva, atobrisande kudaraba. Ndakumva, Nubwo Baba. ucamo bishaririye. Ndakumva. Ndi Uwiteka uri kumwe nawe. Uri wera. Haguza korwa nisoni. Hallelujah. Adobesande la haido menanga. Ndakumva. Tobrede sile boneva. Yes. Ndavugana nawe ngo Hallelujah. tobrisia domene mandokia. Ati Hallelujah. ngiye kubana nawe birenze. Hallelujah. Ati guko nabanye na Mose. Hallelujah. Dovesile entrede kia dome. Yes. Ati kandi dobene manda. Mwami. Ineza yanjye kuri wowe. Ati Yes. ndayikomeje. Urakoze. Ati kandi bigoye. Urakoze. Ati ibintu byoroshye. Urakoze, Ndavugana Rata. nawe ngo Urakoze. dobresira drar. Urakoze. Kurwanya intambara. Urakoze. Ndetse n'ini ntoya. Hallelujah. Ndavugana nawe ngo ibyari biroshe. Hallelujah. Ati ndabibohoye. Hallelujah. Perime nguhaye. Urakoze, Ati Rata. niko mvuganye nawe. Urakoze, Kandi Mwami. nciye inzira rwose. Yes, urakoze. Aho zitari. Urakoze. Urakoze, Ati Mwami niko mvuganye nyiribihe. nawe. Urakoze, Rata. Tobesandala hande blaha. Yes. Tobresaido mendaraba. Saya mandogorori. Prenesido. Otutaya busa. Besavi Jesus, Elemaya. Yesu ndakumva. Urakoze, Mwami Yesu. Urakoze, Rata. Fete la sia dome. Ndakumva, Doble sante Mwami. de kiandomena. Ndakumva. Andela manda siketaraba. Yes. Toble sila hando blahain lo shain Ndakumva. nahain nahain lo sande baya. Ndakumva. Kandi Yes. havugana nawe ngo dore Yes. adobe centre de kiadomene manda usiyadare. Ndakumva, Ati Mwami. ibihe bigoye bije. Yesu, Nguhaye Data wa kubigenda twese. hejuru. Ati Urakoze, kandi Mwami. uzatsinda. Ati niko Urakoze, mvuganye nawe. Rata. Ati kandi tobesila de Urakoze, vado Mwami. enda sidra do kiadore. Atakira umugisha. Urakoze, Ati kuko Mwami, wamvugiye. ndawaciye. Ati kandi dore Yesu. Urakoze, Rata. Urakoze, Mwami. Urakoze, Mwami. Yesu. Urakoze. Urakoze, Mwami. Urakoze, Mwami. Urakoze, era Rata. sile boni mando sa. Yesu, urakoze. Amena. Urakoze, Imana ishimwe Imana. cyane. Imana ihimbazwe. Urakoze, Mwami nyakubahwa Imana. Imana ihimbazwe. Urakoze, Data wa twese. Mugaragu wawe aragabanyukiwe uyu mwanya. Hallelujah. Saya mandogororia. Hallelujah. O tutaya boska. Rijezuri tute. Hallelujah. Kera benedotais. Hallelujah. Ati mvugane namwe. Yego. Rabene sanse. Rabene dosaini. Ati ndu Uwiteka. Rabene dosaini. Ati mwana wanje. Ati ndu Uwiteka. Uguciriye inzira. Saya mandogororia. O tutaya boska. Rijezuri tute. Kera benedotais. Saya mandogororia. Ati mvugane nawe. Ati ndu Uwiteka. Ati mwana wanje ugukinguriye imiryango. Saya mandogororia. Ati mvugane nawe. Ati cuzakora cyose. Saya mandogororia. Ati ndu Uwiteka. Ati ndagufumbatije. Ati kizakunda. Kizakoreka. Kuko ndu Uwiteka. Ati mwana wanje. Ati genda umvugire. Kuko ndu Uwiteka. Ati hari indirimbo nshya nsize mu kanwa kawe. Saya mandogororia. O tutaya boska. Timvugane nawe. Ati ndu Uwiteka Imana. Ugukuyeho agasuzuguro. Saya mandogororia. Ati mvugane nawe. Ati ndu Uwiteka Imana ukwaguye. Saya mandogororia. Ati mwana wanje. Ati ndu Uwiteka. Ati ndagutambagije. Saya mandogororia. Ati mwana wanje. Ati ndu Uwiteka. Uvuganye nawe. Atahazamuka. Nzagendana nawe. Ti mwana wanje. Ahamanuka. Nzagendana nawe. Saya mandogororia. O tutayaboseka. Ati mwana wanje. Ati hari ibyo wari waraburiye inzira. Saya mandogororia. Ati ndu Uwiteka. Ati nguciriye inzira uyu mwanya. Saya mandogororia. O tutayaboseka. Rijezuri tute. Hera benedotais. O tutayavai. Ati mvugane nawe. Ati mwana wanje. Ati ndu Uwiteka. Kwambitse ubwiza budasanzwe. Saya mandogororia. baza bishorimwe umungera umwe ngo be kugwa mu byaha babona amahoro. Kokorobye. Nza guca mu jambo ihangane. Yego. Uyu muhanuzi w'Imana. Ndashaka mu blessing. Mu Ubundi blessing. kenshi. Baravuga ngo amavuta wemera. Yego.
agukorera igitangaza. yego Amavuta utemera ntiyagukorera igitangaza. nukuri Mu yandi magambo umuntu naguhanurira yego barabizi ngewe nta muntu ndaka amafaranga bazabishiremo hano ntawe nta numwe. inosa Imana izanamfasha. dukwanya ibiganiro byinshi Nukuri. mba mbona komenti hari abaca mu gikari nta urambwira gutya Jewe nta nuwo nzayaka. Imana ifite amaboko menshi cyane kandi yanabuza umuntu akayama ntabigizemo akananyinginga. Cyane. Imana ifite ubushobozi. Yego. Gere uyu ni umuhanuzi w'Imana. Ndashaka kumublesinga. yego Fasha gato. yego Imana ishimwe cyane. Fasha gato. yego Imana ishimwe cyane. sani yo back Haleluya. Fasha gato ngewe. Haleluya. Blessing. nanjye hari aho numvise akurugutuye nkwikije gahunda mfitanye nawe ndavuga ntarimo ntacyo mvuze ntacyo mvuze Na depoje mu bya perimi. Aya mafaranga Haleluya. mu izina rya Mu Yesu. izina rya Yesu. Tobela silantalaba. Yes. Nome elenta la sile boni mnahai. Tela contre demando sai de ma aleblage. Eradre adosi enemna handomenia. Imana ishimwe cyane. Afungura amamiliyoni ku buzima bwawe. Haleluya. Mu izina rya Mu Yesu. izina rya Yesu. Amen. Kandi ubonye Imana. Imana irakoze cyane. Nukuri. Urakoze Imana iguha umugisha. Imana ishimwe cyane. Ubundi konkoro day. Mana nimbwira amafaranga. yego Tugenda ukora hakurya uhita umpereza. cyane Imfungu y'imigisha. nukuri Cyane nukuri kw'Imana. yego Niko kuri. Yego Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe cyane. Amen. Amen. Twakwikomereza. umugoroba umbereye mwiza urumva Imana ishimwe. uyu mugoroba umbereye mwiza pe Imana izaguha umugisha. Hallelujah. Tuzanicarane no mu ijuru. Amen. No mwijuru tuzicara nayo. Imana ishimwe cyane. Herra do plele sanna hain lem la hain do plele side manda. In la hain topini fo blessa. Talam na tele montre moni hain le side na. Amen. Amen. Imana ishimwe. nyine njye ubundi gutekereza ukuntu mbahuje eka ukuntu Imana ibahuje ibinyujijeho ngiye igikoresho cy'Imana cyombo hajya bavuga ngo ni cyombo cya Mungu niba ari cyombo ni cyombo cya Mungu kuba nanjye nabaye igikoresho cy'Imana nkabahuza urumva birantunguye umva impamvu ni iyihe nyine bampamagaye turi mu kiganiro umvise ko nanagu twavuganye makeya kuko ndi gukorana na Sibomana yego ndangije Sibomana yari yarushye pe mbona ko yarushye noneho mbonyuje mbona ukuntu mwese mufite amavuta numva nshaka kubicaza hamwe mu kiganiro ariko avuga ni Sibomana yarushye n'undi amaze gukora ikindi kiganiro arabarushye ndamwinginga nti ukumva ugifite amavuta ati ndayafite Imana ishimwe ro kwavuga ngo Imana yigaragaze gutya Amen. umva uko bigiye kugenda rero ngiye kubaha mikoro mwembi buri wese afatiye buri wese ikimuri ku mutima akigeze ku bakunzi ba Concorde TV show ndagaruka nyuma Imana ishimwe cyane. Ikindi ku mutima Sibomana Aimable bazaniye amagambo y'Imana. Imana idukomereza amaboko aboneka muri Nahumu. Imana iduhaza ibyiza. Aya magambo y'Imana Imana itwambika imbaraga kandi idushyigikire. Amen. Kandi iduhaza ibyiza. Amen. Aya magambo y'Imana aboneka muri Nahumu ibice ni 2. Turasoma duhereye ku murongo waho wa mbere. Ijwi ntabwo rimeze neza kubera kunanirwa. Imana ishimwe cyane. Ariko aya magambo y'Imana aratubwira ngo dore mu mpinga z'imisozi amaguru yuzanye inkuru nziza akamamaza iby'amahoro. Yuda we komera ibirori, komeza ibirori byawe byera, higura imihigo yawe kuko umunyabibi atazongera kunyura iwawe yatsembweho. Imana ishimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. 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 Yego. Higura imihigo yawe. Amen. Kuko umunyabibi Yego. atazongera kunyura iwawe. Atazongera kunyura iwanje. Kuko ibigeragezo Mu izina rya Yesu. bitazongera kunyura iwawe. Yego. Kuko ubushumeri Yego. butazongera kunyura iwawe. Yego. Dore mu mpinga. Mu mpinga. Dore ibirenge. Yego. Uyu mwanya. Dore ibirenge. Ibirenge. Dore ibirenge. Dore ibirenge. Haleluya. Dore ibirenge. Haleluya. Dore ibirenge. Ibyo byuzanye inkuru nziza. Yego.
akamamaza inkuru nziza iby'amahoro akamamaza inkuru nziza yego y'iby'amahoro haleluya amina dore ibirenge ibirenge Mana ishimwe uyu munsi dore ibirenge umunsi wa none uyu mwaka dore ibirenge dore ibirenge yego byuzanye inkuru nziza Imana ishimwe cyane akamamaza iby'amahoro hegura imihigo yawe nukuri kuko umunyabibi atazongera kunyura iwawe yego kuko uyu munsi yego kuko uyu munsi ntabwo areshe uyu munsi kuwa gatatu kuko atazongera yego kunyura iwawe ahubwo ariko kuzana inkuru nziza ngo yatsembweho haleluya Imana ishimwe Imana ishimwe cyane dore ibirenge ibirenge byuzanye inkuru nziza kamaze by'amahoro Mana ndagushimiye cyane haleluya amina Imana ishimwe cyane Imana himbazwe Imana ishimwe cyane Imana himbazwe Imana himbazwe Imana himbazwe dore ibirenge byuzanye inkuru nziza haleluya amina Imana ishimwe cyane amina umaze igihe kirekire utabona ibirenge yego ariko uyu munsi dore ibirenge byuzanye inkuru nziza umaze igihe kirekire nta birenge ubona ariko uyu mwaka ariko uyu munsi dore ibirenge dore haleluya Imana ishimwe cyane Imana himbazwe dore ibirenge kongorode we dore ibirenge byuzanye inkuru nziza akamamaza iby'amahoro kuko yuda we hegura imihigo yawe kuko umunyabigeragezo kuko ibibazo bitazongera kunyura iwawe kuko uyu munsi wano yatsembweho n'iryo jambo mbazaniye amen haleluya tukiri mu kirere rero Imana ishimwe cyane Yesaya 50:8 Yesaya 50:8 haravuze ngo jambo ry'Imana riravuze ngo kuko umwami Imana izantabara nicyo gituma ntamwara nicyo gitumye nkomera mu maso yanjye akamera nk'urutare kandi nzi yuko ntazakorwa n'isoni umunane unsindishiriza ari hafi ninde uzamburanya duhagarare twembi umurezi wanjye ninde nanyegere unsindishiriza uwo ari hafi ntugire ubwoba bw'ibyo uri gucamo ntugire ubwoba bw'ibyo uri kubona ntugire ubwoba uri kurwana Imana iri kumwe nawe izakurwanirira iyo iri kumwe nawe ntugire ubwoba wowe udukurikiranye kuri Concorde TV show ntugire ubwoba waba uri muri office waba uri Buraya ntugire ubwoba izo ntambara zigiye kurangira ayo marira agiye gushira ubwo bugumba bugiye kurangira ugutsindishiriza yahagurutse ijuru ryamaze guhagurutsa abamarayika Mikayeli bamaze guhaguruka abamarayika bamaze kuza mu kibazo ugutsindishiriza muri ubwo bukina ari hafi ugiye kugutsindishiriza muri ayo marira ari hafi ugiye kugutsindishiriza muri urwo rugo rwawe ari hafi haleluya kuko umwami Imana rero izantabara nicyo gituma ntamwara kubera ko nta mafaranga mfite singomba kumwara kubera ko nta kazi mfite singomba kumwara kubera ko ntarabyara singomba kumwara unsindishiriza utanga urubyaro utanga mariage ukora ubukwe uwo nguwo arahari utanga ubuzima uwo nguwo arahari utanga kubaho uwo nguwo arahari wubaka ingo uwo nguwo arahari utanga amahoro uwo nguwo arahari utsindishiriza ari hafi haleluya Imana ishimwe agiye kugutsindishiriza mu kazi agiye kugutsindishiriza mu buzima agiye gutsindishiriza abana bawe agiye gutsindishiriza umugabo wawe agiye gutsindishiriza umugore wawe agiye gutsindishiriza fiance wawe agiye gutsindishiriza abana bawe agiye kugutsindishiriza aho uherereye hose waba uri mu Rwanda ndetse no hanze yarwo ugiye gutsindishirizwa reka nkubwize n'ukuri banyarwandakazi mugiye gutsindishizwa n'imbaraga z'Imana Imana igiye gutsindishiriza abantu bayo bayiringiye kandi bayikoreye ndetse bayinamzeho Imana igiye kubatsindishiriza kandi gukorwa n'isoni ntibikibaye kuko mwizeye Imana mwapfukamye mugasaba imbabazi mukinginga Imana ngo waturengera waduhagararaho wadutabara wadufasha watubabarira umurengezi nawe rero yahise aboneka Imana ishimwe cyane Imana ihimbazwe Yesu yamaze kwanzura rero ko tugomba gutsinda
byamaze kwanzura Twahawe bateye na kashe Haleluya. ubutsinzi twabuhawe Twabuhawe. twabutahanye Twabutahanye. mu izina rya Yesu Mu izina rya Yesu. wowe wadukurikiranye Wowe rero wadukurikiranye. ugiye kudukurikirana Ugiye kuzagira. iki kiganiro ukakitangira ukazagitangira ukagiheruka ukageruka akira ubutsinzi Akira ubutsinzi. ni ukuri kuyampamagaye Haleluya. ndi mu kirere cy'umwuka Haleluya. ni ukuri kuyampamagaye Haleluya. aya magambo ni Imana yambwiye Haleluya. wowe ugiye gutangira ukizera wowe ugiye gutangira kwizera ukareba iki Uri mu kiganiro majyepfo. aho uherereye hose uri mu majyaruguru mu majyaruguru Yego. mu burasirazuba uzumva iki kiganiro burengera bwaryo ugutsindishije ari hafi Ari hafi. ugiye kuzabona ibyo wari ukeneye Haleluya. ryonyine gusa kwizera Amen. kuguhesheje byinshi Amen. utari ufite Imana ishimwe cyane Imana ishimwe cyane mbega Imana iraryoshye mbega Imana iraryoshye. wa mana we Yesu we Imana iratangaje. ni ukuri Imana iratangaje Imana iratangaje iratangaje ni ukuri kw'Imana. Yesu we Yewe data we. nyamara nyamara ni ukuri Aimable, ni ukuri tuzajya mu mwuka rimwe tuba twarigezemo ijuru ryahumuye uyu mwanya ryaduhumuriye ijuru ryahumuye hayiwe ngo ijuru ryahumuye we ijuru ryahumuye hayiwe twanezewe yaduhumura ijuru ryahumuye ijuru ryahumuye we ijuru ryahumuye Satani ngiye kumukina ku mubyimba Haleluya. ngiye kumukina ku mubyimba Yego. Mana we ngiye gukina ku mubyimba shitani na shitaniya Ni ukuri. mu izina rya Yesu Kristo Mu izina rya Yesu. ngo yaramanutse ajya kuzima fata Satani naramwese agiza mukoza hirya mukoza hi amumena impanga yego ngo yaranesheje yaratsinze gitare wacu ari ku ngoma ngo yaramanutse ajya kuzima fata Satani naramwesura mukoza hirya mukoza hi amumena impanga yego yaranesheje yaratsinze gitare wacu ari ku ngoma Imana nejo twagezayo nejo bundi bakunzi bakongora tubishobo n'abadukunda bose n'abakunda Imana Ni ukuri. Imana ibane namwe Imana ibane nawe. kandi mwasubijwe ni kwiyera yavuze Imana ishimwe Kwizera cyane. byonyine gusa gukoresheje ibintu byinshi Amen. yego Jega karyoshye ntigahora mwitama ni abakunzi abakozi b'Imana tuzanagaruka n'ubundi batuganirize reka mbasabe kimwe ngiye kubinginga mwakwemera mugatanga nimero ya telefone uwafashijwe nk'uko mfashijwe nuko yandi hano inyuma ya kamera mure dukunda re napfukamye hano hatose napfukamye ndi Imana icyubahiro uri mu mwuka nyine ntabwo wabibona urumva uzumva rero yafashijwe nk'uko nafashijwe ku buryo yaguhamagara mugasengana Imana yakugira neza ubuhanuzi bwe bwamanuka ukamuhanurira bitwaye ikisi Bitwaye ikisi. soma tanga nimero yawe 078 yego 540 16 27 abantu sibo Mana. inasawe turadusengera dusoza Haleluya. abantu sibo Mana Nukuri. reka nibanyirize ko rwo Haleluya. Imana ishimwe cyane 078 25 078 25 ni WhatsApp nkoresha Yego. Imana ibereze umugisha reka dusenge mu izina rya Yesu Mana mu izina rya Yesu talasile bo l'entrée de hando shandi mnahandi oli entrée de quoi chanter de la saïd mnahai o l'entrée la ba chanda la katala be centrée de mahai do be shaid mnaha irra do be kita saidomi anda bla shandi mnahanda ratalam teleba telema tela shida mnahandi bakido kribo do saïd mnaha o talasile bo ni manda ora deva dosi e la monta ki la boni shimnahai amen Amen.